Yesu ashimwe bene data. Reka twumve ijambo ry'Imana icyo riri kutubwira uyu munsi wa none. Nashaka kuvuga uburyo dukwiriye gusenga kugira ngo twegere Imana Yavuze nayo umwana itwegere. N'abandi Igihe turi bavuga gusenga Imana iratwumva, mu gihe turi Yavuze gusenga umwana nibwo Imana babandi irushaho kutwegera babonye. neza cyane. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ariko bene Ntabwo data nari nzi uwo ko igihe ubu kizagera ntavanwaho n'ikindi keretse gusenga no navuga kwiyiriza ubusa. Imana nabonye n'amaso Uburwayi yanjye. ntibwavaho utasenze cyangwa ngo wiyirize Nabonye ubusa. ineza n'urukundo Ikigeragezo ugira. nticyavaho utasenze cyangwa ngo wiyirize ubusa. Ubwo nari Amagambo meze ntiyavugwaho nk'amagufa utasenze cyangwa ngo yumye. wiyirize ubusa. Hari ibigeragezo byinshi duhura nabyo Yanshizemo bivanaho gusenga no umwuka kwiyiriza ubusa. nanjye Niyo mbaho mpamvu mwinginze anteraho uve mu bitagira umumaro, ufate umwanya inyamara usenge, ubwire Imana mfuka izakwegera, kuko icyo uzayibwira cyose ineza yawe izakwegera. Mana Ariko nuramuka udasenze ndawirondora. ntabwo bikemuka. Ineza Iyo yawe utasenze Mana ntabwo byumvikana, ariko iyo wasenze Imana irakumva, kuko wagiranye n'Imana ikiranuka mu mirimo yayo. ikagutegera amatwi kubw'ijwi ryawe Imana riba ryazamutse. ikiranuka mu mirimo yayo. Ni ukuri ndakwinginga mwene data, senga kugira ngo ibyo byari bikugoye biveho, senga kugira ngo ibyari Imana bikugerageje yakuye bikuveho, senga kugira ngo ni ukuri muri ibi bihe bigoye bihaye ibindi Imana wamakiriro izokwegera. Wasengeye akazi igihe kirekire, Imana irakumvise. Igihe Warasenze usaba Imana ko yahindura ubuzima bwawe, Imana irabyumvise. Warasenze usaba Imana ko yaguha kwikorera, Imana urabona irabyumvise. Imana Warasenze igihe kirekire kuko Imana Imana ikiranukira bose yakuye Gusenga Morodekayi ku kwawe rero kwageze marembo ku Mana. wamugiriye neza umwicaza ahakomeye Uwiteka Mwami Imana yacu, maze ushimwe ko umukuraho gusenga kwacu, igisuzuguriro ariko Uwiteka amuhishije umuyaga. Ineza yawe Mana nawirondora. Ineza yawe Mana Yesu ashimwe bene data. nawirondora. Reka twumve ijambo ry'Imana icyo riri Imana kutubwira uyu munsi wa none. ikiranuka mu Nshaka mirimo kuvuga uburyo yayo. dukwiriye gusenga kugira ngo twegere Imana nayo Imana itwegere. ikiranuka Igihe turi gusenga Imana iratwumva, mu Hari gihe turi n'abandi gusenga bameze niko Imana irushaho kutwegera neza cyane. n'amagufa yumye. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ariko bene data uwo ntavanwaho n'ikindi keretse gusenga no kwiyiriza ubusa. Uburwayi ntibwavaho utasenze cyangwa ngo wiyirize ubusa. Ikigeragezo nticyavaho utasenze cyangwa ngo wiyirize ubusa. Amagambo ntiyakuvaho utasenze cyangwa ngo wiyirize ubusa. Hari ibigeragezo byinshi duhura nabyo bivanwaho no gusenga no kwiyiriza ubusa. Niyo mpamvu mwinginze uve mu bitagira umumaro, ufate umwanya usenge, wegere Imana nayo izakwegera, kuko icyo uzayibwira cyose izacyumva kuko gusenga kwawe. Ariko nuramuka udasenze ntabwo bikemuka. Iyo utasenze ntabwo byumvikana, ariko iyo wasenze Imana irakumva, kuko wagiranye nayo ubusabane ikakwegera, ikumva, ikagutegera amatwi kubw'ijwi ryawe riba ryazamutse riyitakira ku manywa na nijoro. Ni ukuri ndakwinginga mwene data, senga kugira ngo ibyo byari bikugoye biveho, senga kugira ngo ibyari bikugerageje bikuveho, senga kugira ngo ni ukuri muri ibi bihe bigoye bihaye ibindi Imana irusheho kwegera. Wasengeye akazi igihe kirekire, Imana irakumvise. Warasenze usaba Imana ko yahindura ubuzima bwawe, Imana irabyumvise. Warasenze usaba Imana ko yaguha kwikorera, Imana irabyumvise. Warasenze igihe kirekire kuko Imana yaguha inshuti z'umumaro, Imana irabyumvise. Gusenga kwawe rero kwageze ku Mana. Uyu munsi wa none Imana mu gusenga kwawe yongeye byose. Uwiteka Mwami Imana yacu, tugushimiye ko wumvise gusenga kwacu, tugushimiye ko Uwiteka ari wowe ukwiyeho ibyo ngibyo byaturemereraga, ngo kandi gusenga no kwiriza ubusa kwacu niko kuduhesha umugisha n'iteka ryose. Amen.